Amahoro y'Imana kuri wese mu gukurikira Kigali News, ndagusuje kandi ngo waye ikeze muri abakuru. Mbonoka mwanya wo kubutsa ko iyi ari Kigali News ikomeje gukurikira isoko y'amakuru yizewe kandi agezweho hano mu Rwanda. Inkuru nziza cyane, inkuru yongeye gutuma benshi bahuguzwa n'ibyishimo, yongeye kumvikana mu karere ka Nyanza ni nyuma y'ikibazo kimaze igihe kirekire cyaraburiwe igisubizo, ariko kuri ubu ngubu benshi bakaba bongeye kumwenyura ndetse bongera gusingiza Leta y'Ubumwe bw'Abanyarwanda. Mbese iyi nkuru nziza cyane n'ejo ngiye kumvikana, Inyanza mu ntara y'Amajyepfo yaba ari iyihe? Ese yaba ijyanye n'iki? Mbese ni iki bagiye batandukanye cyangwa se inzego z'ubuyobozi baba batangaje nyuma y'uko inkuru inejeje yumvikanye mu karere ka Nyanza? Ibi ndetse n'ibindi byose bigiye bitandukanye bikaba ku byo twagutegura uyu munsi kumana natwe, ariko bigo no kutera inkunga uribanditse ijambo subscribe cyangwa subunwa kandi ni hasa n'akazogeraga kandi ho urabemeje kuzahurana natwe kandi kuzahura mbere mu biganiro ndetse n'amakuru turimo gutegura no kugeza umunsi ku munsi. Reka twitse gato ubundi tukuvira imuzi n'imuzingo iby'aya makuru iby'inkunze cyane yumvikanye mu karere ka Nyanza. Nongeye kubaha ikaze kuri mwese mudemo twakamu dukurikiye. Ndakwibutsa ko iyi ari Kigali News ikomeje gukurikira isoko ndetse ikaba n'ishakiro ry'amakuru yizewe kandi agezweho hano mu Rwanda. Ni amakuru meza cyane, ni inkuru yongeye gutuma benshi basingiza Leta y'u Rwanda, abandi bongeye guhuza ibiganza bayikomera amashyi nyuma y'ikibazo cye kimaze igihe kirekire barakiburiye igisubizo, nyuma y'uko bari bamaze imyaka myinshi bataka batakamba ariko byaraburiye igisubizo. Ariko kuri ubu ibintu bikaba byaje kujya mu buryo ndetse bagiye batandukanye bongera kugira akamwenyu ku mantama yabo. Bamwe mu batuye ndetse n'abagenda umujyi wa Nyanza mu karere ka Nyanza bavuga ko bari barabuze igisubizo ndetse bakibaza impamvu gare ya Nyanza bahora basaba itubakwa, kandi kuhategera cyangwa se gutegera muri uyu mujyi ari ibintu bigoye cyane cyane mu gihe cy'imvura, kuko baburaga ubugama cyangwa se ahantu bashobora kuba bategereje. Ni mu gihe bamaze igihe kirekire bategereje, ariko kuri ubu ngubu bikaba byamaze kubonerwa umuti. Bamwe mu bagana itangazamakuru kandi bakavuga yuko bamaze igihe kirekire basaba ino gare, ariko bakaba barabuze igisubizo. Gusa abo bose bakaba bongeye kumwenyura mu gihe humvikanaga inkuru y'uko iyi gare yaba igiye gutangira kubakwa, ndetse kubakwa gare y'icyitegererezo izuzura itwaye akayabo k'amafaranga. Gafaranga Bernard uvuka mu murenge rwa Bicuma avuga ko ubusanzwe akorera akazi ke k'ubucuruzi umunsi ku munsi mu mujyi wa Kigali. Mu kiganiro n'itangazamakuru akaba yavuze ko yibaza impamvu bahora basaba iyi gare ya Nyanza ariko ntikorwe. Gusa rimwe nayo ugasanga bigonye, kuko usanga imvura ibanyagira muri gare cyangwa se izuba rikabica. Nyamara uyu mujyi wa Nyanza wakwiye kuba nawo ufite gare nk'utundi turere. Mu magambo ye akaba yatangaje ati "Njye negera hariya twita muri gare buri munsi, njye mu mujyi wa Kigali, ariko nibaza impamvu dura twibaza impamvu igare tuba ko cyangwa se ikibazo kidakemuka bikatuyobera. Turacyategereje ndetse twategereje igihe kirekire turaheba, ariko nanone nifuza ko izashyirwamo imbaraga." Mukakarisa Joseline ukomoka mu karere ka Huye mu murenge wa Mbazi aganira n'itangazamakuru akaba yarasanzwe ubundi ategera mu ino gare, ariko kuri ubu ngubu akavuga ko asanzwe ahakenera, ariko akavuga ko cyane cyane mu mvura yabigoranye, bityo ko n'ubundi gare yari ikenewe. Ati "Mu minsi ishize imvura yanyagiriye hano kubera kuburaho n'ugama, kuko kampani zikata amatike aho zikura hose hari huzuye. Sinibaza impamvu Nyanza nk'umujyi uri hagati huzu uturere twinshi utagira gaze." Umuyobozi w'akarere ka Nyanza Ntazinda Eliazame avuga ko gare ya Nyanza isoko kuri ubu ngubu ishobora kuba igiye kubakwa, ndetse umuyobozi w'akarere ka Nyanza avuga yuko kuri ubu ngubu isoko ryayo ryamaze kuba ryatangwa, kandi ko ba rwiyemezamirimo bamaze kuba baripiganirwa. Ni nayo mpamvu kuri ubu ngubu imirimo yo kubaka igare iteganyijwe kuba igiye gutangira vuba
aho mu magambo atari menshi yahishiye yuko iyi gare igiye gutangira mu mwaka utaha, mu mwaka wa 2025. Amagambo ye akaba yitanga agira ati nibyo koko ikibazo cya gare ya Nyanza si ubwa mbere kivuzwe kandi kuri ubu ngubu ikaba igiye kubakwa ndetse imyiteguro ikaba yamaze gusa nk'aho yarangiye. Hagiye kuvugururwa ibintu bigiye bitandukanye ndetse hagiye gushyirwamo imbaraga bijyanye n'igishushanyo mbonera cy'umujyi wa Nyanza. Gusa kuri ubu icyo nabwira abatuye mu karere ka Nyanza n'abahagenda ni uko ubu noneho inyigo yayo ihari kandi yamaze kurangira ndetse tukaba duteganya ko imirimo yo kubaka izatangira umwaka utaha mu mezi ya mbere. Ni ukuvuga ko buri gihe gitoya ngo ubundi gare itangiriye kuba yakubakwa, maze mu gihe gito batangiriye kuba bakoresha iyi gare nk'utundi turere. Akomeza kandi avuga ko gare ya Nyanza izubakwa n'amafaranga hafi miliyari 3, kuyubaka kandi bikazajyana no kubaka isoko rya Nyanza niryo rizatwara amafaranga asaga miliyari 3 n'igice. Gusa kuri ubu ngubu ingengo y'imari ikaba iri kuvugururwa, aho biteganyijwe ko bishobora kuva kuri miliyari zisaga 6 igasigara ari miliyari zisaga 5. Kuri ubu ngubu ibikorwa byombi bikaba byakomatanywa kandi bigahita bizamurirwa rimwe, kugira ngo ibibazo bimaze iminsi bivugwa, benshi bamaze iminsi bataka yuko bamburirwa muri iyi gare ubundi bakanyagirirwa izuba ryose, byose byacika, byose byarangira, maze usange abahagana cyangwa se basanzwe bahagenda cyangwa bakoresha ino gare usange batuje kandi bumva yuko umutekano wabo urinzwe ndetse nta n'icyabahungabanya. Si ubwa mbere kandi ikibazo cy'iyi gare cyaba kivuzwe, ndetse si n'ubwa mbere kuri ubu ngubu bagiye batandukanye bakomeje gutaka batakamba. Gusa kuri ubu ngubu benshi bakaba bongeye kwishimira iyo nkuru nyuma y'igihe kirekire baba barategereje ariko barahebye. Ariko nanone abagiye batandukanye bakomeza bemeza yuko iki ari cyo gihe iki ngiki kigiye kugira ngo ibintu byose byagenda uko bagiye babisaba. Gusa bakavuga yuko baba barasigaye inyuma kuko utundi turere nka Muhanga ndetse na Huye, utundi turere dufite igare nziza kandi zimaze igihe kirekire hamwe n'amasoko y'icyitegererezo, ariko bakibaza impamvu bahuza uturere twinshi ariko bakaba badahabwa gare nk'utundi turere. Kandi ubusanzwe Nyanza ari ahantu heza hasanzwe hakorerwa ubukerarugendo nk'uko bikomeza kugenda bigaragara umunsi ku munsi. Benshi bakaba bongeye kwishimira inkuru, icyakora bongeye kuvuga yuko ibintu byose bigomba no kuzabaha imirimo, no kuvuga yuko benshi biteguye no kuzabona imirimo mu kubaka ino gare, abandi bakaba biteguye kuzajya bahakorera ndetse bakaba bagiye no gushinga amabizinesi mashyashya kugira ngo bazasange bamaze gufatisha abakiriya maze kwiteza imbere bikomeze ndetse bikomeze bijye imbere rwose. Ni nanga ko dusoreje aya makuru, tukaba tubashimiye ko mwadukurikiye, turabashimiye mukomeze kugira ibihe byiza kandi muri byose Imana ibarinde. Ndakwibutsa ko iyi Kigali News ikomeje gukurikira shakiro ndetse ikaba n'isoko y'amakuru yizewe kandi agezweho hano mu Rwanda.